bavuze ngo sinzaga ruma ariko kitugireho ngore na kibazo ndahaturiye nzayimurwa n'urupfu uri musezeranye umuntu ikintu ugomba kucyubahiriza abagiramo hagati ukagira ubusegwera mu gitondo uburabona kino cyangana meze yuko napitaho naha urwanga reba kwiyo rwakwiye ngo yobora abagore bangana gutyo uzi abari nabaga bakubwira ikibazo bakacyumva abagore babwire ngo urabahemba kwa gatatu nuya unundira zanze uvuge ngo kwa gatano mu cyumweru mo kabiri se nitwanga n'abasaga 35 bari gukora akazi ko guharura ibyasi ku nyubako zigezweho ziri kubakwa na kampani ya Remote Group mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Rugarama bafashe bugwate rwemeza mirimo abakoresha umaze igihe kirekire cyane atabishyura nk'uko aba baturage babidutangariza ubwo twabasanze bamutaye muri yombi uyu mugabo yaduhaye akazi ku cyumweru aduha akazi ni wa undi mwaka n'akore azya duhemba kabiri mu cyumweru dukorera 3000 ejo mwakoraga iki twakoraga akazi ko guharura dukora amasukuma hano noneho ejo arazazana n'abazungu n'abandi ba boss nyine tanga hano turi gukora yavuga ko tutari gukora neza mu turi gukora nabi ahita avuga ngo people is stupid ego aturuka heriye noneho mudamu twahita kumwe ahita avuga ngo ariko ubundi kuki mudukoresha gutya mubona turi gukora mubona turi ipunda ahita avuga ngo ngutari imashini nahita sohoka agende kuri ubu byagenze gute dusobanure rero mu gitondo twaje mu kazi araduhagarika aduhagaritse turambwira ati iyo umuntu bamuhagaritse bamuha amafaranga yakagenda avuga ngo nibyo ariko ndabirukanye ni mugende na mukozi ngishaka muhana bavuze ati duhagaritse duhembe n'umukozi wo mu rugo iyo mwirukanye uramuhemba kimeze kwa gatandatu twaraje duhura n'uyu mugabo duhura n'uyu mugabo aduha akazi twembi uko tungana turi abantu 35 amaze kuduha akazi atungira abantu bagomba kumukoresha kumukoreshereza ndamukoreshereza maze kumukoreshereza ubu ngubu twamufashe twamufatiye iki twamufatiye ko atari kwishyura abakozi natwe twishyuye nyakabizi yacu noneho yahagaritse abakozi avuga ko wagiye kwiyangarije abandi ntabwo ari kubahemba ubundi muri kontara twagiranye ni ukumukoreshereza nyakabyizi abakozi bagahembwa turuwamire twebwe simiri turi babiri twari dukozemo imibyizi itatu kuri ubu urabona amaherezo arayahe none amaherezo rero ari uwo yarahamagaye mu kanyaje ngo amufashe atubwira ko ngo agiye kuri banki kuzana amafaranga ariko aka kamwanya twategereje twamubuze none tukaba twagiraga twebwe mudufashe mukwishyurize mudukorere ubuvugizi abakozi babona amafaranga bakora nyakabyizi abakozi mwamufashe kuva sangaye kugeza sangaye kuva mu gitondo kuva mu gitondo saa moya mumufite tumufite bakomeza bagaragaza yuko ibyo rwiyemeza mirimo byose ari kwigira ndetse harimo no kubatuka ngo agomba kubaha amafaranga yabo ntabwo twasubira mu rugo nta mafaranga twari twabona kuko guhera mu gitondo umuntu ategereje amafaranga arayo kurya umuntu aza mu kazi ashaka amafaranga yo kurya urumva aho wakura imibyizi ingahe uyu munsi wari uwa kane tekereza abana mbanasize mu rugo nkabyuka mu gitondo saa 11 nkagereza izindi saa 11 za nimugoroba ushaka cyo ni ukuduha amafaranga yacu ahageze akazi kaba kagahamana nta kindi yanatwirukanye twamubuje kugenda naduha amafaranga aragenda ntabwo twagenda bataduhembye natwe twamubwiye ati ntusohoka n'abakozemo ubushize yarabambuye natwe arashaka kutwambura tutangiye bambura abantu none natwe ari kutubwira ngo turi imbaho nitugende kandi twafashe igihe cyacu turamukorera duhahira abana dukeneye kurya dufite inzu twishyura ntabwo twagenda ataduhembye mutuvuganire nata yaduha nyine turitabaza ubuyobozi ntabwo tumurekura ubundi yitwa ndamazina y'ingu yabakoresheje ntabwo ni mu gihe twagerageje kuvugana n'uyu rwiyemezamirimo maze atubwira ko ntacyo ashobora kuba yavugana n'itangazamakuru kutari kubirwa niba mutari bubirikodinge nabivuga nakusobanura ikibazo ukuntu kimeze ko njye nta kibazo gihari nari ibyo kurikodinga ukajyana kuri media
tugerageza kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo atubwira ko ari mu nama maze tumwandikira ubutumwa bugufi tumubwira iby'iki kibazo gusa atubwira ko kuri ubu ngo bagiye kuba bagikurikirana n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo aba baturage bashobore kuba barenganurwa gusa kugeza kuri ubwo twateguraga inkuru uyu rwiyemezamirimo akaba yaragikomeje gutabwa muri yombi n'aba baturage Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo ugafata gashirira gutyo ukagenda uzunguza akabugo kwitura hasi natwagacuruka dutsimba iki bibambaze se baratubeshyaga ibicira no kugumya bazunguza aba baturage bavuga ku munsi y'amazu yatahagwa babwiye ko bazahabwa umuriro w'amashanyarazi nyamara mwaka ugiye kwirenga bakiri mu kizima aho bazunguza igishira ku muntu udafite amafaranga yo kugura peteroli ibyo bigatuma bahora mu icura burindi ndetse bikabera n'abana babinzitizi zo gusubiramo amasomo kwiga biratugora rwose ubu ngubu tujya gushaka abaturanyi bakure bafite umuriro nkabasha kuba nakoretide nka gutya arimo goroba mba navuye ku ishuri ubunegereje ko nyine nza kuba naza kujyayo ingaruka binjiraho gutsinda kuba nabasha gusubiramo amasomo mu gitondo nsubire ku ishuri babashe kuba bamaza nsubize birangora kandi nka gutya arimo goroba nakagombye kuba nayasubiramo jo mu gitondo nkagenda umutwe nyine urekuye ku buryo nyine mbasha gusubiza buri kimwe nabashije gukora hetide batwemera ministere atwemera n'umuriro umuriro ntabwo twawubonye twarategereje ubu twageraga iki gihe tucana none ntabwo tugicana tugenda dutsimbana n'inzu ugafata gashirira gutyo ukagenda uzunguza akabugo kwitura hasi utana kabona ukagenda usa nk'uko bakaba gutya nyine mbe gushakisha aho ujya kuryama umva hari ministere hari guverineri guverineri ubwo yaravuze ngo tugiye kureka amasa tari yabona tugiye kumva amatwa tari yumva umuriro tawubonye nyine mu byukuri dukingwe bakumirwa aba dufite abana biga ntabwo biga dutsimba iki bibambaze se baratubeshyaga abana bacu bari gutsimbana n'inzu batwemerewe umuriro ntawo baduha ibicira no kugumya bazunguza mukwati nano batwemerewe umuriro ntibawudu igishirira da abana bagenda batsimbagurana abanyeshuri babo uriko bagenza bakajya kwigira hanze bafite umuriro kandi nayo twatukwiye bakaba basaba ko bahabwa amashanyarazi kuko ipoti itari kure yabo bakaruhuka kuzunguza ikimuri kwiga urabona biratugora rwose nk'abantu b'abanyeshuri ndumva badufasha buriya abayobozi kuko batwemereye ko babasha kuba baduha amashanyarazi natwe bikadugirira akamaro nyine nk'icyitegererezo nk'abantu bo mu cyitegererezo tukabasha kwiga tugatsinda ibyo yuko mwagenda mukatuvuganira bakatwoherereza uwo muriro twifuza umuriro tubahabona kimwe n'abandi batubanjirije hano muri twe turaba kabiri hano abandi babahaye ibyangombwa byose bishoboka twibwe nta kintu baduhaye n'umuriro wo kubatubeshye umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukankusi Atanazi avuga ko babanje kubashakiraho kuba gusabiriza ku mwaka utaha w'ingingo y'imari bazawubaha ngo twagisize inyuma twabanje kurwana no kubabonera aho kuba bitari byoroshye hagira ingengo y'imari nyinshi ariko kubera ko hatari hari umuyoboro mugari bashobora kuba bafatiraho amashanyarazi nabyo ku bufatanye n'abafatanyabikorwa yaba polisi ndetse n'abandi dufatanya turiho turatekereza ko twahazana umuyoboro mugari nabo kugira ngo babe babona amashanyarazi ni mu mwaka utaha kuko uyu mwaka wo turasa nk'aho tugiye kuwusoza twamaze kuwupuraningira ntabwo twavuga ko twahita ko tubashyiramo ntabwo bitworoheye ariko turabatekereza kubategura uko ubushobozi buzaboneka mu mwaka utaha ko nabo twabaheraho bari muri priorite z'umwaka utaha umudugudu w'icyitegererezo wa Busheke utuwe n'abaturage bakuye mu bice bitandukanye byagiye bihura n'ibiza bagera ku miryango 117 aho bavuga ko baheze mu icuraburindi kandi barasezeranwe umuriro w'amashanyarazi bagitegereje Akimana Ernest BTN TV ibushekeri mu karere ka Nyamasheke Abiganje muri iki kibazo ni urubyiruko rw'abana n'abakobwa ngo bazaturutse hirya no hino bagahurira muri centre ya Mburabuturo mu murenge wa Mukarange bakakora ibikorwa by'uburaya n'ubusinzi igihangayikishije abaturage bahatuye nuko ngo urubyiruko rurimo kubasenyera ingo rutwara abagabo babo aha abagabo banasahura ingo bagashyira abakobwa abaturage bagahera kubavuga ko ubuyobozi bw'umudugudu batuyemo ndetse n'akagari ka Mburabuturo bwabateranye kuko ntacyo ubwakoze kuri iki kibazo nyamara bo barakibagejejeho twabuze twatanze icyifuzo ku buyobozi turavuga nk'indaya ziri muri uyu mudugudu
zaba izivukamo zaba izituruka mu yindi midugudu umuntu wazanye indaya bajye bajya ku muyobozi iyo ndaya ayanzure noneho cyangwa bayipresente aho yaturutse cyangwa bayirukane mu mudugudu zibashe kugaba ibibazo ziri guteza izo ndaya urugero nshobora kuba nibaneye neza n'umugabo indaya ikaza ifite amafaranga hari aho yavuye gukora uwo mugabo w'uburaya ikaza ikagurura umugabo wanjye ikamushora mu mwuga mu ngeso z'ubusambanyi icyo gihe nkanjye mugore w'uwo mugabo bizambangamira ni ikibazo cyane ikibazo cya kabiri ashobora kuba yaje mu kabari k'umuntu afite amafaranga menshi yavuye gukorera ahandi akaza muri uyu mudugudu noneho yamara kuyazana akaba yateza agisida ku mucuruzi yaje agana avuga ngo ntiwangaruriye cyangwa umpaye make ugasanga intambara ziravutse mu mudugudu habayeho no kurwana uramubwira atereka inzoga ahubwo akakubwira ati nayinyweye ntabwo nagikamba rero ukamuhakanira ugasanga umwe ati umubyeyi wanjye nituvuga rumwe ugasanga undi nawe ati papa nituvuga rumwe asenze ibyuma ibyo ngibyo bararamo mbese bimwe ni ukubabwira ahubwo bakaza amaronda kuko amaronda ye ntahasinze uko ameze ngira ngo nimba nabo biryamira nimba nabo basinze ntabwo mu kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mburabuturo Ngirinshuti Theodore yavuze ko atarazi iki kibazo ngo gusa bakaba bagiye gushaka uko bagikemura ku bufatanye n'inzego z'umutekano sinajya kukubwira ibyo byose ntacyo nahaka nta n'icyo nakwemeza ariko muri iki gihe cyose mbona zijyanye n'imyaka y'abana abana bari munsi y'imyaka 18 wenda bacuruza wenda mu buryo bugize wenda nanjye simboniye kezi yo kuvuga ngo abana bari munsi y'imyaka 18 rwose iyo naba ndi gukoresha burundu kuko sinzi ko ntaniyo ndabona wenda cyangwa yaba ngiye kugifita ibintu gitifu yaba yageze kuri ribu yaba wenda niyo ntamenya n'amakuru yayo ahubwo mwafashe nanjye nkamenya amakuru nicyo kintu cyaba kiyemeza iki kibazo cy'urubyiruko rw'abana n'abakobwa rwishora mu bikorwa by'uburaya muri aka gace kikaba gitizwa umurindi n'abana bava mu ishuri bakiri bato igifatwa nko kunanirana bagatangira no gukoresha ibiyobyabwenge birimo inzoga nyamara nta bushobozi bafite bwo kuzigura Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Kayonza mu murenge wa Mukarange muri satire ya Mburabuturo